Kunsura mu masaka, nzabatekera igikoma cy'inkamure. Ubu rero ndaje. Ibi ndimo gukora, muzi uko babyita? Oya. Babyita kugesa amasaka. Kugesa amasaka. Iyo amasaka urimo kuyakura ku giti cyayo kino, urimo gukuraho amahundo, babyita kugesa. Aya rero niyo tugiye kujya gukoramo igikoma cy'inkamure. Nkamure kandi ntabwo murayinywa. Tugiye kugenda tuyisekure, tuyiteke, mwumve uburyo igikoma cy'inkamure kimeze. Nimusubira mu rugo muzabwire mama na papa muti: "Sogokuru yadutekeye igikoma cy'inkamure, akira n'awa masaka." Ubu ndimo kugira gute? Kugesa. Kugesa. Iyo ugesa uba ukuraho aya mahundo ku masaka, babyita kugesa. Aya masaka rero muyatware, noneho muze tugende tujye guteka igikoma cy'inkamure. Mugende gakeya, ibikenyeri yanjye. Turasuhuje nanone nk'uko mukomeje kudukurikirana ibiganiro byacu, kandi tubashimira yuko mwakoze subscribe. N'abatarayikora barebe ku kantu k'umutuku kari hasi, mugakandeho kugira ngo ubutaha tujye dukomeza kubana mu biganiro byanjye n'abuzukuru banjye. Ubushize abuzukuru banjye bansuye mu masaka, mwarabibonye, kandi nabasezeranyije yuko igihe bazongera kunsura bazaza nkabatekera igikoma cy'inkamure, nkabereka uburyo inkamure ikorwa. Ubu ibintu byinshi dukuramo amasaka, harimo umutsima w'amasaka, nawo tuzajya igihe tuwuteke, turebe uburyo umutsima w'amasaka tunawusangire, bawusangire na sogokuru. Iwabo ntibajya banywa igikoma cy'inkamure, ariko ngewe bansuye ntabwo nabura kubatekera igikoma cy'inkamure, kubereka uburyo inkamure, ibintu biva mu masaka. Mukomeze rero kudukurikirana. Reka n'ubundi turebe igikoma cy'inkamure. Ese amasaka ava mu iki? Amasaka ni igihingwa mu Kinyarwanda kibamo ibintu byinshi cyane. Tuzagenda tubireba hamwe n'abuzukuru banjye. Amakuru yanyu? Mwari murimo mukina ibiki? Eh? Ubushize rero nabasezeranyije ko nimwongera kunsura amasaka yeze, nzabatekera igikoma cy'inkamure, cyangwa nkabibereka namwe mukamfasha kugiteka, sibyo? Uyu munsi rero amasaka murabona ko amaze kwera. Shyiraho umuhini, nta kibazo. Iki nababwiye ko ari iki? Ninde Ihundo. Aha, ihundo. Ihundo rero ni iki giti kiba kigifasheho amasaka. Iyo amasaka avuyeho twayahuye, igisigara cyitwa umushishi. Umushishi ni rya hundo ryamaze kuvaho aya masaka. Ubu rero icyo tugiye gukora, tugiye gukora igikoma cy'inkamure, ku buryo nimugera no mu rugo muzababwira ababyeyi banyu yuko kwa sogokuru mwanyweye igikoma cy'inkamure, sibyo? Turakuraho aya masaka gutya, tuyashyiremo aha ngaha, hanyuma muraza kuyasekura. Ngakira umuhini. Wowe ugiye gufata umuhini? Oya, ngwino hano, nta kibazo. Nawe totora amasaka uyashyiremo hariya. Aho mutotora ayo masaka tuyashyiremo hano. Iki turimo gushyiramo cyitwa ngo iki? Ihundo. Iki ngiki? Isekuru. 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 Uyu ni umuhini. Uyu nguyu ni? Umuhini. Umuhini. Hanyuma nitumara kuyashyiramo turakora iki? Turasekura. Turasekura. Isekuru rero ntabwo umuntu avuga ko yagiye kuyibajisha, oya. Isekuru iraramvurwa, murabyumvise? Iraramvurwa kimwe n'umuvure n'ibindi byose babaza, sibyo? Bino bikoresho bindi bavuga ko biramvurwa, sibyo? Aha, yego, mureke arabyikorera, mureke arabyikorera. Kandi ukureho neza ku buryo hasigara agati. Agati, amasaka yose tuyashyire mu isekuru. Isekuru nababwiye ko igira gute? Ntabwo bajya kuyigura cyangwa kuyibajisha. Bavuga ngo iki? Bajya kuyi Iraramvurwa, ni ukuyiramvura, sibyo? Ikindi nanone, ntabwo bavuga ngo isekuru yashaje. Oya, isekuru ntabwo isaza, bavuga ngo irakuze. Bavuga ko isekuru ikuze, umuvure Iki ngiki. bavuga ko ukuze. Yego, aha wowe wabikoze neza cyane, nawe wabishoboye gukuraho amasaka uyashyira mu isekuru. Yego. Mushyiremo menshi, turanywa igikoma cyinshi cyane cy'inkamure. Ongera bwose. Kandi ni igikoma cyiza ku bana. Uko amasaka rero nzajya mpinga amasaka, nawe wabirangije. Tore kugira ngo amasaka. Yego, mwasoje? Oya. Musoze noneho dusekure aya masaka yacu. Turayasekura ku buryo anoga, sibyo? Anoga kubera ko murabona akiri mabisi, arazamo amazi ubwayo. Hanyuma ndabereka iki. Yego. Biba biri muri utu tuntu. Oya, ntabwo ari amata, ntabwo ni amazi aba ari mu ishaka, niyo aza kuvamo igikoma. Ngaho nimusekure rero, ngaho musekure, musekure cyane rwose. Uba wicaye nawe urasekura nananirwa. Yego. Cyane cyane. Okay. Ngaho hana mpano, hana mpano nawe. Cyane. Asekure kugira hepfo, nawe sekura cyane. Niyo nawe urashaka gusekura, ngaho sekura. Noneho uzagenda ubwire papa na mama ko wasuye sogokuru maze ugasekura inkamure. Yego, sekura aho ngaho uhagaze neza cyane. Byanoze, byanoze. Reka mbafashe nanjye nsekure rwose. Ngaho rekura, rekura nanjye nsekure cyane. Murabona ko inkamure yacu imaze kunoga. Mwayibonye? Mwayibonye ukuntu imeze? Do, mwayibonye ko yanoze? Yanoze. Ubu murabona rero ko mwayibonye ko amasaka yanoze. Mwayibonye? Urakanda gutya hakazamo amazi. Ubu rero ufashe umuhini. Mwumvisha ko gusekura nabyo bivuna? Wumva ko ari siporo? Za siporo mujya mukora mu rugo, sibyo, z'ingororamubiri. Urumva ko no gusekura nabyo urangiza wananiwe. Ahangaha rero tugiye gusukamo amazi makeya. Makeya hano mu isekuru, sibyo? Oya, uretse noneho aya mazi dusutse mu isekuru, turaje dukoreshe akayunguruzo, sibyo? Tuyayungurure, maze aya ngaya uko uyabona niyo tuza gukoramo Inkamure. igikoma cy'inkamure. Wirinda ko umuhini, ahangaha niho twasekurishije, tugiye kuyungurura. Yakira, akira, mfasha. Oya, mfasha wowe, mfasha wowe. Hanyuma tugire gute? Tuyungurure igikoma cy'inkamure. Wayibonye ko harimo havamo igikoma cyiza, havamo amazi meza turi bukoremo igikoma. Hanyuma rero mu kuyungurura, impamvu bayita inkamure, sibyo, ni uko nyuma yo gusekura, mureke nawe amfashe, ni uko nyuma yo gusekura wamaze gushyiramo ariya mazi. Reba hano, Ashimwe, wamaze gushyiramo ariya mazi, urakamura. Wabibonye? Reba hano, urakamura. Niyo mpamvu rero babyita inkamure. Urakamura ku buryo amazi yose avamo. Nyuma y'uko tumaze kuyungurura amazi, hano hasigaramo ayandi mazi mu isekuru, hanyuma tugakamura kugira ngo ya masaka twasekuye n'amazi twashyizemo bitandukane, sibyo? Amazi ahangaha dukamure ku buryo amazi yose ashiramo hano, tubone kongera kuyungurura. Niyo mpamvu bacyita igikoma cy'inkamure. Cy'inkamure. Ni uko dukamura aya mazi neza agashiramo burundu kugira ngo tubashe kubona amazi dukoramo igikoma. Niyo mpamvu bacyita igikoma cy'inkamure, ni uko bakamura hano mu isekuru aya mazi akavamo kugira ngo abone uko avamo igikoma. Tuyungurure kugira ngo tuze kubona uko dukuramo igikoma cyacu cy'inkamure. Ninde uri bukidutekere? Njyewe. Oya. Mwese se? Yigo. Muzi se guteka igikoma? Naragitetse. Mugiye guteka rero igikoma Hari kimwe cy'inkamure. bashigisha, nkagishigisha nkagira. Ukagira ute? Nkagishigisha umubyo mu igikoma aho ndi bugishyire harimo andi mazi, nkagishigisha, ubundi nkahita nyimenamo. Nawe igira hino. Muzabwira ababyeyi banyu ko Sukamo nanone. Tugakamura kugira ngo amazi yose turi bukuremo igikoma avemo. Urabona rero, ushigishe neza ku buryo igikoma gishya neza, ukabona ko igikoma cyafashe. Nubona gitangiye guhindura isura, ubwo urabigenza gute? Uragiteruraho, hanyuma tujye kukinywa. Ninde muntu wanshira igisakuzo, wansakuza igisakuzo kirimo ishyiga? Ndakizi. Ngaho kinsakuze. Havuyemo. Ah, iyo basakuza bavuga ngo iki? Sako sako. Soma. Havuye n'imwe twashi. Havuyemo umwe twashira. Ni ishyiga ry'inyuma, ni iri ngiri. Iri shyiga urikuyeho ntabwo waba ukibashije gushigisha kino gikoma. Iri ngiri. Cyangwa se ngo havamo umwe ntitwarya. Ni ishyiga ry'inyuma. Ishyiga ry'inyuma rivuyemo rero, ni ukuvuga ngo igikoma cyacu cyahita kimeneka. Niyo mpamvu bavuga ngo havamo umwe twashira. Komeza ushigishe, Ashimwe. Urabona ko azi gushigisha. Nawe urashaka gushigisha? Aho ngwino nawe ushigishe. Igira hafi. Mu rugo ubanza utajya ushigisha igikoma, nabibonye. Ariko nusura sogokuru azajya akwigisha gushigisha igikoma, no mu gihe hariho igihe cy'amasaka. Niyo nawe urashaka gushigisha? Ngwino nawe ushigishe igikoma cy'inkamure, maze nawe nugera mu rugo uzabwire ababyeyi bawe, uzabwire papa na mama yuko urimo urahungiza umwotsi se. Oya, wihorere, yuko kwa sogokuru nawe washigishe igikoma cy'inkamure. Urabona ko igikoma cyahinduye isura, urabona ko cyatangiye guhindura ibara, wabibonye? Ubu noneho tugiye kugikuraho, hanyuma tujye kukinywa. Urabona ko rero igikoma cyahinduye. Isura yacyo cyahinduye ibara. Ubu igikoma cyacu cy'inkamure cyamaze gushya, wabibonye? Fata umwuko, noneho cyarure, gisuke mu ijagi yo, hanyuma turaje tunywe igikoma, mbahe igikoma cyiza cyiza kiryoshye cy'inkamure. Dukomeze cy'inkamure. Ngaho buri wese nafate igikombe, maze sogokuru abahe igikoma kiryoshye. Fata n'amaboko yombi kandi uhoze utaze gushya, akakajugunya hasi kano kantu ufite. Ngaho ngaho nywa igikoma uhoze, kirashyushye. Ubanze uhoze, kirashyushye. Yego, nawe gara hano, maze sogokuru manze muhoze, kirashyushye. Ngwino hano, ngwino hano, maze nguhoreze. Akira nguhoreze, nguhoreze. Yego, ngaho mumweho mumubwire ko kiryoshye. Kiraryoshye? Nanyweye. Ntabwo unyweye. Kiracyashyushye. Maze nguhoreze, sibyo? Nguhoreze igikoma wumve ko kiryoshye. Kiraryoshye? Igikoma kiraryoshye. Nawe wumvise ko kiryoshye, nawe nguhoreze, nawe akira nguhoreze. Inshuti zacu rero, mwabibonye, abana barishimye, banyweye igikoma, kandi igikoma kiryoshye, igikoma kiryoshye, igikoma cy'inkamure. Murabibonye ko igikoma cy'inkamure ni igikoma kiryoshye. Kimeze gite? Kiraryoshye. Kiraryoshye. Uzabwira papa ngo iki? Uzabwira papa ngo iki? Ndabara papa ngo sogokuru yadutekeye igikoma cy'inkamure. Yego, kiraryoshye cyane. Yego, murabibonye ko abana bishimye, kandi abana banyweye igikoma cy'inkamure bakaba rwose bari mu biyongera. Ubutaha rero nabwo tuzakomeza kubereka byinshi biva ku masaka, byinshi biva mu bihingwa byacu mu Rwanda ahangaha, kandi n'abana ibyo batakunze kubona iwabo, abari mu mijyi, abatabasha kugera mu giturage, bazaza baza basange sogokuru abigishe byinshi ku muco nyarwanda. Murakoze, tuzongera dusubire mu kiganiro cy'ubutaha.